web browser ifunguye iza gutya, then ukandikamo download face studio, ugasachingamo download face studio, ukanda enter cyangwa se ukanda kuri search box. Link ya mbere iza ni face studio, ukayiklikaho yamara gufunguka. Ubwo option ebyiri Windows na Mac OS bagukoresha kuri MacBook. System requirement ukazikwereka yaba kuri Windows cyangwa se MacBook, bakabikwereka ibyo bitandukanye kugira ngo umenye imashini uri bukoreshe. Ugahitinga button ya download, download yawe igatangira, download yawe yarangira ukainstallinga. Kuidownloadinga ni free. Nanjye nanjye kuri downloading ngiye kubaye ku buryo bayikoresha. Ok, iyi ni face studio mfunguye, ni gutya ibigaragara. Ni interface yayo iyo muri kubona ni channel rack, niyo umuntu akoresha ari gushyiramo sounds. Aho uri kureba izo ni tools dukoresha mu gukatinga, mu selectinga, yakoresha ya tools ya mbere ya select, then dufungure ya channel rack yacu. Nkuko mubona mbere hejuru hari kick, crop, hat, snare, ibyo niba biri default bisettings. Kenge kuza mu mafoto yanjye ndebe ama drum packs na downloading ze mitemi nizo ngiye gukoresha. Ok, kumva wenda turakoresha iya mbere mu buryo bwa drill. Iyi RAMshot iraza kudufasha cyane, tuze duhindure BPM hano kuko njyana mirongo itatu ni BPM iba default, ariko turayihindura ko iya drill iba iri ku ijana na mirongo ine kuzamura, ijana na mirongo ijana na mirongo ine na gatanu kuzamura BPM. Ni uburyo njyana igendamo cyangwa se speed yayo. Kenza nshaka indi, aho tuza gukenera nka snare, mvana ni shaker, snap. Snare ngiye ndahitamo ya mbere iraza kudufasha mu buryo tugiye gukoramo beat yacu ya drill. Nkuko mubona dufite ebyiri, nkanze inshuro ya mbere, nkanze inshuro ebyiri kuri RAMshot, ndayifungura nkura use loop, njya muri sound organize, ndayiorganiza byose nzagenda mbibasobanurira muri video izabikurikira. Njya no kuri snares, snare na nda n'organiza sound yayo, then nadding nota rya mbere naryumva ukuntu iri gusoundinga, nshyira rya kabiri, njya na ya drill bisaba ko ugenda utaruka nota wadding nota rya mbere utaruka nota amanota abiri, wadding nota rya mbere utaruka amanota abiri, wajya kuri gatatu ugasimbuka nota rimwe, then ibindi bigenda bye repeating nta kintu cyadanje kirimo. Ok, ngo tumwe sound ndabaganiza kumva ka sound kuvuga hejuru cyane kugita bangamira amatwi ya umuntu wambaye headphones cyangwa se kuri speakers kugira sounding ifite sound nziza. Iyo ni RAMshot, iyo ni wumva ko ari ya njyana ya drill niyo kugenda. Yeah, that's the vibe. Kwadinga snare yanjye kubanza kumenya se inota ryanjye ndarishyira hehe kugira ngo njyane yacu igire vibe. Nkumva ko nkaho ndi kuyishyira ntabwo biri kuzamo neza, bisaba kuri kuba wihangana nyine, kuba patience, kwihangana ukamenya aho uhera. Nyumva nkaho ngaho mvuga injyana yatangiye kuza mu gake gake, any vibe kabisa. Ngo ndi kubereka kugenda ubara shyira inota rimwe, wajya kuri gatatu ugataruka inota rimwe, ukadinga iyindi nota, ibindi ni ibisanzwe ujya mutaruka amanota abiri. Ni injyana ya drill ikorwamo, nta kintu cyadanje. Ubu njye mbona ngo bashe Kevin ba Central C, injyana nk'izi ni n'ubuke bazikora nta bintu byatanje babirimo. Njye nagira ngo mbasharinge
kumenya mbifiteho murumva vibe wakwadinga na snare imwe ebyiri eshatu wakwadinga snare zitandukanye izirenze imwe bitewe na vibe yawe injyana ushaka ni piano roll njye niyo nkunda gukoresha cyane atari buriya buryo nari ndi kubereka mu nibwo buryo bworoha ngakanda control A B control B ifasha kuba ya testinga amanota twa selecting ngakura mu nindi selecting ndaholdinze ndaselectinga zamo umutuku nyana nkanda control B B aho ni snares nayo ngiye kuyadinga nazo muri se vibe snare ngiye bigenda gute na dingi noto jine jaga sa tuchizo kichi ya kichi hindi mina sinto jwa jango yuze mogute siri yuze meshuwe zingai bise ukura piti vijende atari kuwa ngu na ni video ngingi uri kureba piti kuje mu mutwe ni ukura njyana wumva ndetse niyo nashyize ushobora kuba washyira amahande hantu bitewe n'udushaka kuntu beat yabiryoha mu n'uburyo buri basics ndi kubereka ndajyana mbereka n'ubundi buri professional twatangiye bwa basics mumenye uburyo basics menye fondasiyo ya SEO gukora beat cyangwa fondasiyo ya FL Studio ni gute ikorwamo nyesa niyo ya use loop maze gufunga ndoorganiza sound yanjye kuna funza use loop ndazajya bikomeza byisubiramo bikica vibe cyangwa se bikica bpm n'uburyo njyana yacu twapanzemo uburyo twayoganije mu buryo bugendemo bikaba bya infector okay ni kick na dinze kick kwanza kumva se kick ntarengera agenda gute kagenga mu kick ya kabiri jamii piano roll no njenze gukorera cyane niyo yoroshye kuba yagufasha kurutisha akazi cyangwa se ibyo uri gukora hano hari indi kick bitewe na wumva utarindiri ubufatire for example na dinze nkaho ngaho urumva ko ntabwo bisoundinze biri clear cyangwa se biryoheye amatwi kugira ugahindura gutyo ujya ushaka ari vibe ushaka ari sound nziza umunsi tukaba twahereye ku bijyanye na drum twe twagera kuri melody tukiye muri basics usaba ko mukomeza musharinge no video utanga like mukora subscribe nadukora byinshi bya danje byinshi byiza birenze njye ndasetinga kick ya uba se kick iragenda gute kick yameze gute nanjye ndi kumva se kick yange iragenda gute nashaka kirangira gutya nashaka kigeranga igahagarara igaceceka ikaza kongera ikavugiraho kandi numva ko yari vibe numva ko yari vibe nziza byatara ngaruke mu mafoto yanjye ndebe izindi kicks nawe nakongeramo izindi sound background sounds nkeneye nka background sound yo kwadingamo kugira ngo ngire injyana nziza yihuse ndashaka nini snap ni sound ya kandi twongeyemo njyana yumva ushobora kuba wayadigamo bitewe na ID kuje mu mutwe kandi ukaza kumva wapinango ni gufitinga ibyo uri gukora kongera ukayikuramo ubwonko gake gake bisaba kwihangana byose bisaba kubikunda uha muntu ubikora vuba vuba ntango nta kintu kizima wakora gukora ikintu gifite umwimerere The Metrop Producer Kids Nyuma Crush Crush ni gushaka nga kutani ya gatatu n'umuntu ya gatatu ari gusoundinga neza ya holdinga nyiterure nyirekurireho ahita ajyaho kandi ho
muri use loop kwa kwisubiramo kwa sound yanjye no akwiye na uburyo bwo organize sound kwa uburyo sound ingana bwo nshaka ubu ndaza muri piano roll yanjye selecting aho ibuze gutangirira sound ya effect yanjye MC ya sound yatangirira se yagenda gute njye na drill kandi natagize ibyo gutangirira se bibaza kugenda gute byabiryo ya matwi cyangwa se waba uri kumva waba uri kuririmba waba uri kwibyina se akanashyiramo akaba kayiryoshye drill ukahashaka ubwo nyuma mu tubishyira ndakumva ko bitari kugenda bisanzwe neza turabona ko bitari neza iyo ndyadinge ko sound kugenda yiyongera kurushaho kuba nziza na organize sound jam sound kumanura kujyana mvuga ngo iyo jam sound nka gute mwene ugenda imanuka nibyo izamuka zose ni zivugire hejuru nyine ise nk'iyo ivuga irangira yirangira yirangira igenda yirangira Zani infect ngende umuntu yongeramo nta musound infect amazagans prime grish cod car cables awake nash woods wash upper zitandukanye ndakora subscribe share na comment kongera guhura muri video y'ubutaha murakoze.